Naravuze ngo nitwa Rocky Kirabiranya. Ehe, filime yakwemeje kurusha izindi ni iyihe? Ni Wayidi Furawo. Ehe, we mukorera gute? Nyereka, nyereka. Ibyo ni Imana yo mu ijuru ibizi, njye ntabyo nzi. Niko sha, harya ngo muri karitsiye waravuze ngo witwa ngo iki? Naravuze ngo nitwa Rocky Kirabiranya. Ehe, mu busanzwe se ubundi witwa ngo iki sha? Nitwa Nsengiyumva Cedric. Ariko barambwiye ngo aha n'aha barakuzi bose. Baranzi no rwose, baranzi no. Ngo urazwi no. Neza cyane. Ese ushingira wiyitirira Rocky? Nuko nyine mbona filime akora. Mbese zirakwemeza? Cyane rwose. Filime yakwemeje kurusha izindi ni iyihe? Ni Wayidi Furawo. Ehe, Wayidi Furawo wabonyemo ibiki bitangaje? Nabonyemo Riri Kuruzi, mbonamo Diego. Ehe. Wowe se wakinnye urinde muri iriya filime? Bajya bambwira ngo warayikinnye. Julia Lidiette. Niko, none se nk'ubu Rocky uramuzi kandi uranamukunda? Ariko sindamubona. Nturamubona kandi ushaka kumubona? Tumubwire ngo iki? Mumubwira ngo ndamukunda cyane. Ehe, abaye aje mukaganira wamubwira iki wowe? Icyo namusaba ni ugusobanura filime. Ese ugira umugore? Eh. Ugira chérie? Ndamufite. Yitwa ngo iki? Esibe. Uzamukorera gute? Nyereka, nyereka. Ibyo ni Imana yo mu ijuru ibizi, njye ntabyo nzi. Ibaze we, Imana yo mu ijuru izi ibintu uzamukorera. Iramutse se ije ikakubwira iti wenda njye mpise mbyibagirwa ntabyo nzi, wayibwira ko uzamukorera gute? Nayibaza ati: "Imana, uranyihakanye?" Murakoze cyane, yari televiziyo La Fraternité. Uyu nguyu bamwita Ivan, muri karitsiye baramuzi, gusa akunda umuntu witwa Rocky, mbese arazwi no. Pepera bari badukurikiye kuri televiziyo, babwira uti ngaho ubwira na Rocky ikintu kimwe. Mambo vipi bantu bari. Murakoze cyane.